aba bana no kugira ngo babahe ubufugizi mu bakorera ubufugizi mu baho ubufasha kuko ntago bishoboye kurera abana batatu ntago byoroshye yavunanye amata y'abana yarahenze imibereho ntago yoroshye kuryano kurya bacinshuro niyo mbyaro ya mbere y'uyu muryango aho bahise bibaruka abana batatu ubwo twageraga mu bitaro bya Muhima aho uyu mubyeyi yibarukiye twakiriwe n'umuganga ushinzwe kwita ku buzima bw'abana adutangariza ko abana bavutse neza ndetse banakwije ibiro ariko ashimangira ko aba bana bagomba kwitabwaho by'umwihariko nge nitwa Karigirwe Merine aba ndi umuganga uvura abana mu bitaro bya Muhima abana bavutse ejo bavuka ari impanga eshatu bavukiye ibyumweru 34 ibyumweru 34 ubundi kubana bavutse ari impanga eshatu babikwiriye ibiro bavukanye ntago ari bibi kuko bose bavukanye hejuru kiro kimwe na 500 bavukanye bikeya afite kiro kimwe na 700 bavutse ari abakobwa babiri n'umuhungu umwe mu bigendanye n'ubuzima bwabo bameze neza ntago bigeze bagira ikibazo cyo guhumeka nabi uretse wavukanye ibiro bike muri bo utarabasha kunywa bihagije ariko mu bisanzwe bameze neza umubyeyi wabyara mama ubabyara kuko njye nkurikirana abana gusa ariko nawe ameze neza nkurikije amakuru nakuye muri maternité yari yabashije kugira ikibazo cy'umuvuduko muremure ariko ari ku miti tukizera ko bizagenda biza yego yabyaye bamubaze abana ubundi bameze gutya iyo babashije kugira kubasha kwiyonkera neza cyangwa kunywa tukabona bari gukura batari gusubira inyuma mu biro byabo tuba dushobora kubasezerera iyo bari hejuru y'ikiro kimwe na 700 tukaba nta munyenge dufite zo kuba twabasezerera cyane cyane ku mama wabo arwaye kubarusha igereranije n'abana bizagendera gusohoka mu bitaro bizagendera ku buzima bwa mama wabo cyane kuko n'abana ari kumera bameze neza Bamwe mu babyeyi babyariye muri ibi bitaro ndetse n'abarwaza bashimangira ko ubuzima bw'umubyeyi wabyaye abana batatu buba bugoye icyo baheraho basabirira umuryango ko ubuyobozi bwa kagombye kuba hafi by'umwihariko imibereho ntabwo yoroshye kuryano kurya bacinshuro yaba ari we yaba ari umugabo ibintu byose byarahenze kurera abana batatu ntabwo byoroshye kintu nabasabiraga ku bushobozi nka leta byabafasha bakabana akababasha kuba babona amata twabonye ari nk'igitangaza kuko ubundi twabonaga mu makuru ubundi bwo tubonye amaso ku mazi mva mu muryango tubasabira ubufasha kuko kureba abana batatu biragoye n'ubuzima turimo bari mu bukode no guca inshuro n'ubufasha dusaba leta dufasha mu bakorera ubufugizi mu baho ubufasha kuko ntago bishoboye bari mu bukode nta kazi bagira barya baciye inshuro kandi nabwo umugabo ni wiyikora umugore yirirwa mu rugo ubwo rero no kubakorera ubuvugizi ibi kandi ntago bigibwa kure na Byiringiro Jean Claude akaba ari we papa w'aba bana ni mu gatsata abana mbyaye n'abana ba mbere ubushobozi nabwo nyine ubuvugizi bwo kumfasha ubushobozi nabwo rwose tugarutse kuri politiki yo kuboneza urubyaro urabona uteganya kuzongera kubyara abandi bana bimeze bite ibijyanye no kuboneza kuboneza urubyaro nk'imyaka nka 15 nka 15 yego yego uwaba kuri TV 10 tuje muri kano kamwanya afite umutima wo gufasha ubufasha yabonye ku nimero bo ibaruye hondi. Ibaruye Byiringiro Jean Claude wagira kuri 0 8 9 2 8 1 9.
ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'umurenge wa Gatsata kugira ngo tumenye nimbari ubufasha runaka bwihariye baba bagiye gufasha uyu muryango, ariko ntitwabashije kubona umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge ubwo azagira icyo badutangariza ndetse na Minisiteri y'ubuzima ku bufasha bwihariye baba bagiye gufasha uyu muryango kugira ngo abana bagire imikurire myiza, tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi. Aba bana no kugira ngo babahe ubufugizi mu bakorera ubufugizi mu baho ubufasha kuko ntago bishoboye kurera abana batatu ntago byoroshye yavunanye mata y'abana yarahenze imibereho ntago yoroshye kuryano kurya bacinshuro niyo mbyaro ya mbere y'uyu muryango aho bahise bibaruka abana batatu ubwo twageraga mu bitaro bya Muhima aho uyu mubyeyi yibarukiye twakiriwe n'umuganga ushinzwe kwita ku buzima bw'abana adutangariza ko abana bavutse neza ndetse banakwije ibiro, ariko ashimangira ko aba bana bagomba kwitabwaho by'umwihariko. Nge nitwa Karigirwe Merine, aba ndi umuganga uvura abana mu bitaro bya Muhima. Aba bana bavutse ejo, bavuka ari impanga eshatu, bavukiye ibyumweru mirongo itatu na bine. Ubundi ku bana bavutse ari impanga eshatu biba bikwiriye. Ibiro bavukanye ntago ari bibi kuko bose bavukanye hejuru ikiro kimwe na 500, bavukanye bikeya afite ikiro kimwe na 700, bavutse ari abakobwa babiri n'umuhungu umwe. Mu bigendanye n'ubuzima bwabo bameze neza, ntago bigeze bagira ikibazo cyo guhumeka nabi, uretse wavukanye ibiro bike muri bo utarabasha kunywa bihagije, ariko mu bisanzwe bameze neza. Umubyeyi ubabyara? Mama ubabyara kuko njye nkurikirana abana gusa, ariko nawe ameze neza nkurikije amakuru nakuye muri maternite. Yari yabashije kugira ikibazo cy'umuvuduko muremure, ariko ari ku miti, tukizera ko bizagenda biza. Yego, Yabyaye bamubaze. Abana ubundi bameze gutya, iyo babashije kubasha kwiyonkera neza cyangwa kunywa, tukabona bari gukura batari gusubira inyuma mu biro byabo, tuba dushobora kubasezerera iyo bari hejuru y'ikiro kimwe na 700. Tukaba nta mpungenge dufite zo kuba twabasezerera, cyane cyane ko mama wabo arwaye kubarusha ugereranije n'abana. Bizagendera gusohoka mu bitaro bizagendera ku buzima bwa mama wabo cyane, kuko n'abana bari kumera bameze neza. Bamwe mu babyeyi babyariye muri ibi bitaro ndetse n'abarwaza bashimangira ko ubuzima bw'umubyeyi wabyaye abana batatu buba bugoye, icyo baheraho basabirira umuryango ko ubuyobozi bwakagombye kuba hafi by'umwihariko. Imibereho ntabwo yoroshye kuryano kurya baciye inshuro, yaba ari we yaba ari umugabo, ibintu byose byarahenze, kurera abana batatu ntabwo byoroshye. Kintu nabasabiraga ku bushobozi nka leta byabafasha bakabana kaba babasha kuba babona amata. Twabonye ari nk'igitangaza kuko ubundi twabonaga mu makuru, ubundi bwo tubibonye amaso ku maso. Umva umuryango tubasabira ubufasha kuko kurera abana batatu biragoye, n'ubuzima turimo bari mu bukode, ni uguca inshuro, ni ubufasha dusaba leta idufashe mu bakorera ubuvugizi mu baho ubufasha kuko ntago bishoboye. Bari mu bukode, nta kazi bagira, barya baciye inshuro, kandi nabwo umugabo niwe uyikora, umugore yirirwa mu rugo. Ubwo rero ni ukubakorera ubuvugizi. Ibi kandi ntago bigibwa kure na Byiringiro Jean Claude, akaba ari we papa w'aba bana. Ni mu Gatsata, abana mbyaye ni abana ba mbere. Ubushobozi ntabwo nkeneye ubuvugizi bwo kumfasha. Ubushobozi ntabwo rwose. Tugarutse kuri politiki yo kuboneza urubyaro, urabona uteganya kuzongera kubyara abandi bana, bimeze bite ibijyanye no kuboneza?
kuboneza urubyaro nk'imyaka nka 15 nka 15 yego yego uwaba kuri bice n'ikivu muri kano kamwanya afite umutima wo gufasha ubufasha yabo yifuza nimero ngo ibaruye hondo bariho byiringira Jean Claude wagira kuri 0 8 9 2 8 1 9 ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'umurenge wa Gatsata kugira ngo tumenye nimba hari ubufasha runaka bwihariye baba bagiye gufasha uyu muryango ariko ntitwabashije kubona umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge ubwo azagira icyo badutangariza ndetse na Minisiteri y'ubuzima ku bufasha bwihariye baba bagiye gufasha uyu muryango kugira ngo abana bagire imikurire myiza tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.